Guys, murakaza neza kuri Reba Uko Bikorwa, aho tubigisha amasomo agiye atandukanye kuri iyi channel yacu ya Reba Uko Bikorwa. So uyu munsi tugiye kukwereka application nziza cyane yagufasha kweditinga thumbnail zawe zikaza zimeze neza cyane ukoresheje telefone, bitagusabye gukoresha imashini. Iyi application nta yindi, bayita Pixel Lab. Pixel Lab ni application nziza cyane yagufasha kweditinga cyangwa se gukora thumbnail ikaza imeze neza, ukayikora nk'umuprofessional. Urajya kuri Play Store uyidownloadinge, twebwe dusanzwe tuyifitemo. Hanyuma numara kuyidownloadinga, ukande subscribe kuri iyi channel, maze tuzakugezaho amasomo ajyanye n'iyi application ya Pixel Lab. So ndagushimiye rero wowe ubanye nanjye cyangwa se wowe tugiye kuzajya tubana kuri iyi channel, usaba gukanda like, share ndetse na comment kugira ngo tuzajye duhora tubana umunsi ku munsi.